Mahoro y'Imana yongera abane namwe inongera kwiza ko mumeze neza kandi mumeje kukubwa neza no kugira umugisha mu byo ukora byose mwe bakunzi bacu mudabona ko natwe muzara byose n'amakuru atandukanye tubategura tukabageza ku gatanu kuri gatanu ndeka unyemerere ngo uyikaze mu mwanya w'amakuru agezweho n'amakuru menshi abagaruka kuri byinshi binyanye rero bikomeza kugenda bivugwa ndetse bikagarukaho binyuze mu binyamakuru byari cyane mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo uzi kunyima ninje mu makuru rero abatugeraho gukomeza kugenda aturuka hirya no hino rero n'amakuru nza guhera kuvugwa no ku gihugu cy'u Rwanda ndaza kubwira ku Rwanda bihanganishije Libya iheruka kwibasirwa n'iminyuzure hagataho kandi andi makuru akomeza kugenda avugwa ndetse kubwira ko bamwe mu banyamahanga hano mu gihugu cy'u Rwanda bakora ubuzunguzayi bahagurukiwe n'abazwi nk'abamasayi naza no kukubwira ko yandi makuru akomeza kugenda avugwa kuri bamwe mu bantu bishwe n'igisirikare ndetse bikaza guteza ibibazo bikomeye cyane rero byose hamwe n'ibikubiye muri izi ngingo zose agiye kuzanijamo nkakubwira uko byifashe gatanu kuri gatanu reka unyemerere mere hano hano mu gihugu cy'u Rwanda atwumve icyo batubwira muri iki gitangazo kitwa igiye.com hano turavuga ku munyamahanga wa leta muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ushinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ni umugabo witwa Prof Nshuti Manase yasinye mu gitabo cyo kwihanganisha abanyaribiya bahuye n'imyuzure yabahitanye ku bwinshi imibare itangazwa amaze kugaragara ko bahitanywe n'ibiza muri Libya yerekana ko abarenga 11 mu gihe abandi baburiwe irengero bagishakishwa ndetse imirambo yabo ikagenda igaragara hirya no hino Prof Nshuti Manase yasinye mu gitabo cyo gufasha no mu muryango mu mugongo abanyaribiya kuri uyu munsi kuri ambasade ya Libya iherereye Kigali yanunamiye abahuye n'ibiza by'imyuzure iheruka kwibasira igihugu cya Libya Guverinoma y'u Rwanda yagaragaje ko izakomeza kuba hafi ya Libya mu bihe bitoroshye kandi yifuriza gukomera ndetse no kuba yahabwa ubutabazi no kubafasha muri ibyo bikorwa binyuranye umuyobozi w'umujyi wa Dema muri Libya umwe mu bibasiwe cyane umwe mu mijyi yibasiwe cyane n'ibiza biheruka gutwara abantu benshi cyane aho yaje kuba yaje gutangaza ko abantu bahitanywe n'umwuzure wibasiye iki gihugu wabarirwa hagati y'ibihumbi 18 n'ibihumbi 20 Minisiteri y'umutekano muri Libya yatangaje kuretse umubare w'abamaze gutangazwa ko bapfuye hari n'ababuri wirengera mu gihe ibikorwa by'ubutabazi bigikomeje kugira ngo bashake uburyo babona aba bantu babashe kuba bashyingurwa mu cyubahiro Minisiteri y'ubuzima muri iki gihugu igaragaza ko ibintu byabaye aragaho mu munwa cyane ko ibitaro mu byo mu bice bimwe na bimwe byibasiwe n'imyuzure bitari bigifite ubushobozi bwo kwakira no kwita ku bakomeretse ibitaro byo mu mujyi wa Derima bigifite ubushobozi bwo kwakira abarwayi kuko n'uburuhukiro bwabyo bwaruze burundu ku buryo hari imibiri yapfuye byageze aho ishyirwa hanze yabwo ibyo bitaro bitewe n'uburyo nyine igaragara ku buryo byabaye ibibazo nyine bikomeye cyane ugiye kureba muri Libya imihanda yarasataguritse amazi arasenyuka kabisa ubona ko ibibazo byabaye ibibazo kabisa ndetse ubona ko koko ku gihugu cyahuye n'akaga gato kandi reka mve kuri iyi nkuru ubwo tubihanganisha cyane umeze kuri iyi nkuru n'umundi y'igitangaza mu gitwige batubwira ko abanyamahanga bakuru ubuzunguzi mu Rwanda bahagurukiwe ku bwiti cyane abanabazwe ku izina ry'abamasayi kabisa Umuyobozi w'agateganyo w'inkera gutabara mu ntara y'Amajyaruguru Lieutenant Colonel Higiro Vianney yatangaje ko ubu bagiye guhagurukira inzererezi z'abanyamahanga bazenguruka mu mihanda bitwaje inkweto zitajya zigabanuka bagacuruza imiti babeshya abaturage b'abanyarwanda kwitanga urubyaro avuga ko ibyo baciye ku banyarwanda bitakorerwa ku bandi abantu bazenguruka mu mihanda yo hirya no hino mu gihugu bafite inkweto ku rutugu n'abazwi nk'abamasayi aba bagenda bagurisha ibikoresho bikoze mu ruhu birimo inkweto imikandara amakofi n'ibindi ariko bakagereho bakongereho n'indi miti inyuranye bavuga ko ari gakondo bakavuga ko ivura indwara zitandukanye zirimo no kubura urubyaro ku buryo abagukoraho rikaka kweri kweri kabisa umuyobozi w'agateganyo w'inkera gutabara mu ntara y'Amajyaruguru Lieutenant Colonel Higiro Vianney yavuze ko abanyamahanga binjira mu Rwanda bagomba kuba bafite ibibagenza bizwi aho kwirirwa bazunguza ibicuruzwa mu muhanda nk'inzererezi nyamara byaraciwe ku benegihugu bivuga ko ari ibintu bitashoboka neza na gatoya yagize ati tumaze iminsi duhura n'inzererezi z'abanyamahanga zabibinjiyemo hano zirirwa zicuruza imiti zibabwira ko ngo zitanga imbyaro ngo zirirwa zitanga urubyaro rwose bakirirwa bagendana inkweto ku rutugu wabibara ugasanga bihora ari ibikweto icumi yirirwa atwaye umenye ko buriya bariya abantu ntabwo ari beza na gatoya ntabwo biriya tubyemera rwose ubu rero nabo turaza kubafatira ingamba kandi vo bidatinze aho mubabonye turagira ngo ujye muturangira
mubashakishe yaba ari mu mudugudu runaka ho acumbise uduhe amakuru tuzaza tumujyane kabisa. Ntabwo twaba twemera ko abantu b'abanyarwanda badacuruza kuriya none ngo tubyemerere abanyamahanga, ibyo ntabwo twabikora. Leta na Colonel Higiro yahamije ko imiti abamasayi bacuruza bababeshye ko itanga urubyaro atari ukuri. Yakebuye abaturage bo mu kare ka Musanze ko batagomba kumarira amafaranga yabo muri iyo miti idafite icyo impaze, ahubwo bakajya batanga amakuru y'aho babona abacuruza ibi bikorwa. Ati uzajya aza mu gihugu cyacu azajya aza afite pasiporo, izo ni azi nibyo agiye gukora, tunamenye naho atuye naho akora, bya bindi byo kwirirwa ari inzererezi ntabwo twaca ubuzererezi ngo twemere abanyamahanga abaribo babukora. Abaturage b'i Musanze babwiye Flash TV ko batinya imiti abamasayi baba bafite ngo kuko ubasagariye ashobora guhita apfa. Hari n'abavuga ko byaba byiza abamasayi bose bashyizwe mu isoko rimwe muri riri mu karere muri buri karere aba ariho bacururiza, aho guhora bazenguruka mu gihugu nyine nta muntu ujya bafata barabazunguzayo baba amasayi kabisa, bahora bagenda bakeneye ibishura byabo bazenguruka ahantu henshi hagiye hatandukanye ku buryo udashobora kumubona hari uwamufashe cyangwa se wamubwiye ati bite byawe uri gukora ibiki, urumva rero ni ibintu bitoroshye. Ikindi kandi numva ngo niyo bakwibye burya ngo uramurabora ngo arazaga ngo ibyo wibwe akabigaruza. Abantu benshi ntabwo bari babizi ibyerekeye n'iyi ngoro ariko u Rwanda rwavuze ati turabirukana kabisa ndetse turabafunga. Hagati aho ngaho baratubwira ko banabishwe n'abasirikare bashyinguye imiryango yabo itarababona. Ni amakuru mbona mu gitangaza mu cyitwa igipo.com, niyo mbona nabo banditse iyi nkuru. Baratubwira ko bafite abagabo bishwe barashwe n'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC bashyinguye kuri uyu wa mbere n'imiryango yabo itarababona ndetse bikaza guteza sakwe kugeza ku munsi wa none. N'abasaga 50 bishwe barashwe n'ingabo zishinzwe kurinda umukuru w'igihugu mu mujyi wa Goma baraswa ubwo biteguraga kwitabira imyigaragambyo yo kwamagana ingabo za Loni ziri muri iki gihugu. Nyuma y'ibyumweru bitatu imibiri yabo bantu iri mu kigo cya gisirikare cya Katindo kuri uyu wa mbere yasabye abaturage kwifatanya n'ababuze ababo mu kubashyingura mu cyubahiro. RFI yatangaje ko nubwo itariki yo gushyingura ari yavuzwe ko yari ku wa mbere, benshi mu babuze ababo ntibahabwa amahirwe n'amatoye yo kureba ngo bamenye ati se ibintu bimeze gute, ese abo bantu bagiye gushyingura nibo bacu. Ibyo ngo ntabwo byigeze bikorwa ndetse ni na mpamvu byateje sako nyuma y'uko ishyingurwa ryabaye ku munsi wo ku wa mbere. Munyandiko ababuze ababo banditse bavuze ko bashaka ko umunsi wo gushyingura wimurwa kugira ngo abapfuye babanze bamenyekane no gutegura neza uburyo bwo kubaherekeza. Bivuga ko na minisitiri w'umutekano Peter Kazadi ari i Goma, aho yaje kwifatanya n'abaturage gushyingura ndetse biteganyijwe ko yagombaga guhura n'imiryango y'ababuze ababo. Nabwo hari hamenyekana icyatumye abasirikare barasa ku baturage abiteguraga kwigaragambya. Icyakora hari abasirikare batandatu bo muri ishami ry'ingabo zishinzwe kurinda umukuru w'igihugu bamaze gutabwa muri yombi. Ikindi kandi ibi byakomeje kugenda biteza sakwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hibazwa uburyo ibi bishobora kuba byarabaye kugira ngo abantu bafate icyemezo cyo kuba bashyingurwa hataramenyekana ba nyir'imiryango ndetse no kugira ngo babashe kuba bakora ibikorwa byo kubashyingura mu cyubahiro ndetse no kuba nabo bahari kugira ngo baririre ababo nk'uko babitangaza. Kandi ngo ni byoroshye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo.